Oh yes, reka nongere ngo ikaze rero umukunzi wacu dama kudukurikira umunsi ku munsi. Reka ngubwire ngo uragaciro cyane udahwema gukurikirana ibiganiro byacu ndetse n'amakuru meza agenda cicikana ku mbuga ngo nanyambaga n'ubundi kuri ubu ngubu n'amakuru agarutse n'ubundi ari kuvugwa ku gihugu cy'u Rwanda ndetse na Kongo ndetse n'Uburundi kuko n'ubundi navuga ko arabaga bakomeje umugambi mubi wo kuhinjira mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko bafatanyijemo n'abasirikare ba FDLR. FDLR kumwe ku bantu mwese murabizi bakoze amateka mabi mu gihugu cy'u Rwanda ni na mpamvu bahungiye muri iki gihugu cya Congo akaba na mpamvu bari gukorana bya hafi n'iki gihugu cya Congo. Yari na makuru agezweho kano kanya ngira ngo twumvire hamwe kandi ari hutirwa cyane. Gusa icyo ngusaba ni gitoya cyane ntabwo ari ikintu gikomeye, ni ukwakora subscribe aho ngo akamenyetso k'umutwe iburyo bwawe ahanditse sabu cyangwa se subscribe. Gusa ko iyo wamaze gukora subscribe uramaze gushyira itafari ryawe angaha, kora subscribe naho ngo akamenyetso k'umutuku ahanditse subscribe nangiza utange share kuri no video comment ndetse na like utaje kubyibagirwa kugira ngo umutwe umuntu tujye turushaho kugenda tubana amakuru meza ibiganiro niro rwose aramaze gushyira itafari yawe ahangaha ku Nasha TV show. Nanone nawe ni busanzwe dukurikira gatano ku kandi ukaba utarakora subscribe ndagira ngo ukore subscribe kano kanya kugira ngo tujye turushaho kugenda tubana gatano ku kandi mu makuru meza ibiganiro bigiye bitandukanye ndetse turebire hamwe aya makuru n'ubundi ari kugenda aratetiza imbuga nkoranyambaga. Ni amakuru mu by'ukuri ngira ngo twumvire hamwe kuko yihutirwa cyane, nta kindiro kiduri janga usibye kumva aba bagabo bakomeje kugenda banoza umugambi mubisha wo kuba bakinjira mu gihugu cy'u Rwanda ngo bagakora ubutegetsi bari ubundi ngo bagashyiraho ubwabo. Ibintu navuga ko ari nk'ubwiyahuzi ku gihugu cy'u Rwanda, gusa nk'ibisanzwe nyine namaze gukora subscribe ndetse watanze na share kuri video ngo ayikaze. Tujye guhera rero ku ngabo za SADC zamaze guhungira Bukavu. Ni ingabo za SADC n'ubundi zazimaze igihe kinini anga mu mugi wa Goma ziri kwigaragaza neza ku bijyanye n'urugamba hagati ya M23, ariko bakimara kumva urusaku rw'amasasu M23 mu ijoro ryahise ku itariki 20 ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu bahise bahunga. Ubwo ari ku munsi w'ejo ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu nibwo ingabo za SADC zahunze munyanganire gatoya wenda hari habaye makano, nibwo ingabo za SADC zahungiye Bukavu. Izi ngabo mu guhunga na kindi cyatumye zihunga nuko zari zimaze iminsi ziri kumva urusaku rw'amasasu ya M23 amaze kuba menshi, bityo bagahunga aya masasu. Ntabwo ari ibintu byoroshye kubona umusirikare yahunze nuko aba yabonye cyangwa se aribyo bakubwira ngo icyo umusirikare yaboneye ku rugamba. Rero ni amakuru navuga ko turi gukesha iminyamakuru igiye bitandukanye ndetse zimwe na zimwe n'imbuga nkoranyambaga harimo nka YouTube ndetse n'ibinyamakuru byandika nk'igihe g.com cyanditse kuri iyi nkuru ku ngabo za SADC zamaze guhunga umugi wa Goma kubera urusaku rw'amasasu ya M23. Umuvugizi wa M23 William Ngoma yavuze ko kuba bari bararitse hagacaho igihe umugi wa Goma udafashwe ari bimwe mu bintu byatumye babasuzugura bikomeye cyane. Kuri ubu ngubu rero nago ibyo bikigezweho kuba bafata umugi wa Goma ngo ni bimwe mu bintu ubu ngubu bigiye kuborohera kubera ko leta ya Congo yanze kumvikana n'igisirikare cya M23. Ibyo rero nibyo biganjemo cyane. Imirambo yose nakubwira kuko yakomeje kuba imirambo ku rugamba kuko impamvu ingabo za SADC zasotse muri uyu mugi wa Goma zari zimaze iminsi zivuga ati nitudahunga yimwe tuzashira, kandi na n'umwe zasubira mu rugo agiye kubara inkuru. Bamagaye rero mu gihugu cyabo barabwira nini mubona bisa nk'ibikomeye mu nzo gatoya, ubundi abanyagihugu ubwabo banze birwanirire murebe imbaraga bafite. Bo rero bamaze guhunga bakuramo akabo karenge. Ingabo za M23 zamaze kwemeza ko zigomba kwegera umugi wa Goma ndetse zikawufata, ikindi si ukuwufata gusa kuko bazahita bagira igihugu gishyashya. Igihugu gishyashya rero nta kindi ni ukuba bagirute bafata uyu mugi wa Goma bagahita bagira Kivu y'Amajyepfo kigahita kiba igihugu gishyashya cya M23. Ubwo ni cy'abaturage bavuga Ikinyarwanda. Gusa ubwoba bukomeye cyane bwagizwe n'uyu mugabo Fardc Antoine Tshisekedi bakimara kumva ngo kizaba none y'igihugu cy'abanyarwanda kuko nabo bakomeje kugenda barangwa n'ivangura ry'amoko.
yahise agira ubwoba bugira uti ati Urwanda ni rwaba rugiye kwisubiza ibice byanyazwe mu gihe cya kera. Ibyo nawe byibazeho kuko niyo nkuru iri ku mbuga nkoranyambaga. Bityo rero u Burundi na Congo bahise bungira abanoza umugambi wo gutera igihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko n'ubundi hamaze kumva ko u Rwanda rushobora kuba rugiye kwigabiza igihugu cyangwa se rugiye kongera ku gihugu cyabo ibice byagiye biranyagwa kayo nguko. Ikindi kintu ugomba kumenya kuri izi ngabo z'u Burundi, izi si za zindi zazaga gucyo gusa, kuko abangaba baje mu butumwa bw'amahoro nk'uko Monesco nayo ibaye muri iki gihugu. Baje mu butumwa bw'amahoro ariko bose ubutumwa bw'amahoro gusa, kuko bo baje kurimbura ikibi cyose aduyi ikava muri iki gihugu. Aduyi 1923. Gusa impamvu ari nayo turibuze gusorezaho, murabizi neza ko RDF ku munsi w'ejo tariki 13 agana mu masaha 5 z'amanywa bafashe ubwato bw'igisirikare cya Congo buhetsemo ababosi cyase abakire 10 buherekejwe n'abasirikare 10. Icyatunguye RDF ikimara gufata ubu bwato basanzemo ibitwaro bikomeye cyane ari nabyo byatumye bafungwa n'igisirikare cya RDF hano muri Kivu n'ubundi. Hano muri like Kivu niho bafatiwe, bari barenze amazi y'u Rwanda, bari mu mazi y'u Rwanda bavuye muri Congo. Ari nabyo rero byakomeje kugenda biratitiza abantu bavuga ati no aho bigeze leta ya Congo ishaka kwiyahura. Nuko bahise bohereza abasirikare ba FDLR hafi y'umupaka kugira ngo barebe ko ngo bajya kubohoza abo basirikare ndetse nabo babosi bafashwe. Gusa abatazi RDF bazayibarirwa suko bikorwa. Nkuko nabikubwiye M23 imaze kwica abasirikare benshi cyane, ariko ningubwira ngo benshi wumve ko ari benshi, kuko bari kwicwa umusubirizo. Bari kwicwa umusubirizo kandi na muwe bari kugirirwa kubera ko M23 nabwo ari igisirikare, ahubwo byemejwe neza ko ari igihugu, kuko uburyo barwana n'uburyo bitwararika ku rugamba ntabwo ari ibintu bisanzwe. Barwana nk'abiyahura cyase barwana nk'abava nk'abazi icyo bari gukora. Nakubwira kuba M23 itagisubira inyuma kandi bakayica igakomeza ngo nuko ifite ikirwanirira. Ikintu kimwe ngiye mfite ikibazo ni kimwe na wagira ikibazo, FDLR ni umutwe uzwiho kudakorana n'igihugu cyo ari cyo cyose kuko amahanga niyo yabivuze. Ariko ubu FDLR gukorana na Congo byimbitse ndetse byemewe. Ibyo bishatse kuvuga iki? Kandi ishaka kwinjira mu Rwanda, iramutse yinjiyemo bazayikorera iki? Reka tuyikaze. Gusa amaherezo nayo azarangira nk'uko bagenzi babo babigerageje yarangiye. Wakoze cyane kubona natwe muri Update News, na uragira icyo uhitamo aho ngaho urebe icyo utera comment. Gusa ibintu byakomeje kugenda bikomera ku mbuga nkoranyambaga, byakomeye ingabo za sadekezo zahonze kuko uyu mugagoma usa nk'ugiye gufatwa n'ibirindiro bya M23 cyangwa se ukaba ufite n'ibirindiro bya M23. Kandi subscribe banga kuri channel naho ngo kamenye tukumutuko ibyo bwawe, andite subscribe cyangwa se sabo. Ciao ciao.